akwiye kugira ubwisanzure usesuye mu gihugu cye akarindwa akarengane yohoterwa rigacika ntihagire uzi ibitekerezo bye ubuhunzi bugacika ubwo ni bw'iterambere rirambye ryagera hose maze tugafatanya kurengera ibidukikije iyo niyo ntego yacu Nipatira gukangurira kwifatanya nayo Nivutaga umusanzu wo kwiyubakira igihugu cyacu Iyo muyoboro nyawo Wanyuza w'ibitekerezo byacu kandi ntidugutazwe Intego yayo ni Imakaza demokrasi no kurengera ibidukikije Kuri nipatira gukangurira kwifatanya nayo Nivutaga umusanzu wo kwiyubakira igihugu cyacu Iyo muyoboro nyawo Wanyuza w'ibitekerezo byacu kandi ntidugutazwe Intego yayo ni Imakaza demokrasi no kurengera ibidukikije Bakenye bagomba gufashwa kwivana Ubukene maze umutungo wa rubanda ugakoreshwa Inyungu z'Abanyarwanda bose niyo mpamvu umunyarwanda Nipati yiyemeje kubera umuvugizi Maze igitekerezo cyawe cyubaka igihugu cyacu kikagera hose nawe utabasha kugera Kuri nipatira gukangurira kwifatanya nayo Nivutaga umusanzu wo kwiyubakira igihugu cyacu Iyo muyoboro nyawo Wanyuza w'ibitekerezo byacu kandi ntidugutazwe Intego yayo ni Imakaza demokrasi no kurengera ibidukikije Kuri nipatira gukangurira kwifatanya nayo Nivutaga umusanzu wo kwiyubakira igihugu cyacu Iyo muyoboro nyawo Wanyuza w'ibitekerezo byacu kandi ntidugutazwe Intego yayo ni Imakaza demokrasi no kurengera ibidukikije Gukangurira kwifatanya nayo Nivutaga umusanzu wo kwiyubakira igihugu cyacu Iyo muyoboro nyawo Wanyuza w'ibitekerezo byacu kandi ntidugutazwe Intego yayo ni Imakaza demokrasi no kurengera ibidukikije Kuri nipatira gukangurira kwifatanya nayo Nivutaga umusanzu wo kwiyubakira igihugu cyacu Iyo muyoboro nyawo Wanyuza w'ibitekerezo byacu kandi ntidugutazwe Intego yayo ni Imakaza demokrasi no kurengera ibidukikije Kuri nipatira gukangurira kwifatanya nayo Nivutaga umusanzu wo kwiyubakira igihugu cyacu Iyo muyoboro nyawo Wanyuza w'ibitekerezo byacu kandi ntidugutazwe Intego yayo ni Imakaza demokrasi no kurengera ibidukikije